Afungira mu rw'iburyo, aragusiga nureba nabi. Hadji Iraguha gol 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 gol! Fall Ngagne Rayon. Terekamo, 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 terekamo Fall Ngagne. Uwo bita Iraguha azamuka mu ruhande rw'iburyo, baramukurura, baramukurura, bamushyira hasi, aranga, aratekereza ati: "Se ngwe hasi biye penaliti?" Arabyanga, akoze ibaba hasi, arimo aragwa bandabanda, azamura umupira mwiza cyane, asanga Fall Ngagne ahagaze imbere y'izamu, nta kindi akozemo, anadondosha kichwa, akubitaho umutwe, atereka umupira mu izamu, inshundura ziranyeganyega neza cyane kabisa. Oh! Igitego cya Fall Ngagne ni cyiza, ariko akazi gakomeye cyane gakozwe n'uyu mwana wa za Kayove, uyu mwana witwa Iraguha Hadji, zamukana umupira, agenda abyigana n'uyu Munyagana witwa Stephen Boni, agenda amushyiraho agatuza n'umubiri. Hadji rero yanga kugwa neza, umupira ugiye kurengwa arawuhindura, arawataka neza, Fall Ngagne awushyira mu izamu. Abareba barashaka icya kabiri, reka tura Fall Ngagne nanone imbere y'izamu, arinjira, arayiposo, contrôle basone, mutwe muzamu arawufata, Bienvenu Desire. Arawufata neza cyane Bienvenu Desire. Umupira Fall Ngagne arahinduye, awukura iruhande rw'iburyo, awushyira kwa Aziz Basane Kuranya, ashyiraho n'umutwe, ariko umupira umuzamu arawufata. Mu munota 26 w'umukino, 1 cya Rayon Sport ku busa bwa Vision. What a goal! Cyane Ndayishimiye Richard ati: "Muri hehe?" Aragacoma kwa Aziz Basane, agiye gapasa kamuguma mu maguru, arabacika, sabye munandagaza, amucanye umurongo wa kabiri. Basane aragacoma neza cyane imbere y'izo Iraguha Rayon! Mbega igitego cyiza, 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 cyiza cyane! Igitego cyubatswe mu buryo bwa gihanga bukomeye cyane. Yitwa Azizi Kuranya Basane, azamukanye umupira kuri hagati mu kibuga, acenga abakinnyi babiri b'ikipe ya Vision, atanga passe ku muvandimwe bita Fall Ngagne. Fall Ngagne ahindura umupira, awugarurira mu rubuga rw'amahina uwo bita Ndayishimiye Richard. Ndayishimiye Richard awusunikira Muhire Kevin. Muhire Kevin arawusimbuka, awurekera Iraguha Hadji, ahita atereka mu pawu. Abakinnyi bane bose bakoze icyo bita kubaka iki gitego. Mbega igitego cyiza, igitego cyiza cyane cyane! Rayon Sport cyari giteguye neza cyane. Rayon Sport 2, Vision 0. Mbona Claude, koca Abdu Mbarushimana wa Vision n'umwungiriza we Kamarade n'abandi batoza ba Vision n'abakinnyi bose ba Vision barimo baratuka Dodosi, umusifuzi wa mbere w'igitambaro. Abudu aramutuka cyane, aragenda abwira Cucuri, nawe aramutuka, avuga ati: "Ibintu mukoze ni ibiki?" Avuga ati: "Ibintu mukoze ni ibiki?" Kamarade atuka Dodosi, avuga ati: "Toka wewe, nta nubwo tukwemera." Karita hano agomba kuyirya Kamarade. Karita bayihaye nde? Ayaye Mazimaka. Bayihaye Mazimaka. Andre. Kubera ko barimo barasubiza, barasubizanya na Kamarade. Tukana bikomeye cyane hano, bigenze bite se? Se bararekera mikira simbizi. Bararekerama Bararekerama ko Fall Ngagne ashobora kuba Fall yari Ngagne yari yaraririye. Yaraririye. Nicyo kintu bashobora kuba bari Cyane. kurekerama, bavuga ko Dodosi yaba amuretse ngo yari ari muri hors-jeu. Ibyo ni ibindi. Iminota 2 y'inyongera bongeyeho rero. Apo ntabwo yari ari muri hors-jeu. Ah? Nkurikije amashusho ndimo ndareba hano kuri Magic Sport TV. Igice cya mbere cy'umukino kikaba kirangiye hano kuri Kigali Pele Stadium. Kika batatu arerimina Bagayogo Adama. Fall Ngagne contrôle, subiza Bagayogo imbere zo Goal! Yari yishe umuzamu. Terekamo, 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 terekamo. Afata umupira wita Adama Bagayogo, awa Folonganye, Folonganye aramusubiza Adama Bagayogo. Areba abadefanseri b'ikipe ya Vision bakuru bahagaze imbere ye, arabaroba umupira awushyira ku kirenge cya Folonganye. Arebye umuzamu ukuntu ahagaze, umupira awushyira mu nguni y'iburyo hariya, ndani, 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 ndani. Rayon Sport 3, Vision 0. Yewega, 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 yewega! Mbega igitego cyiza! Pasi Adama Bakayoko kabisa. Y'i Burayi, yo mu bitabo, bro. Arebye abadefanseri ukuntu bamwegereye, afata metero, arawushibura, apima bro. uburebure bw'abadefanseri ba Vision, aravuga ati: "Uko mureshya nabibonye, reka ndenzeho gatoya, comeka akantu k'akamamiyo hariya." Arawubarenza, ugaruka mu moso, isize ikimuri nziza, aritakuma, imyuka yose ayishyira mu kuguru kw'ibumoso, arekura umuhunda cumu kabisa mu izamu. Kanya kugeza ubu. Umuzamu w'Umunyakameruni yarapfuye ko araho ibiganza byari bihura n'ikibazo. Kugeza ubu niwe ufite ibitego byinshi. Mana nyagasani! Kugeza ubu nta rutahizamu umurusha ibitego, agize 6. Ishoti we! Agize 6. Yesu waba. Ishoti ni ryiza, ariko pasi ya Bagayo mu kaguru k'ibumoso, akawushibura, akawureza. Aba bareyo bazahagarikwa nande ubu? Nicyo kibazo noneho ngiye ntangiye kwibaza. Abareyo bateye ubwoba, bro. Eh? Kipe ni nziza cyane, kipe ni nziza cyane. Mana nyagasani! Aya ngo kwemeza ibitego bitatu bya kipe ya Rayon Sport ku munota wa 77, Rayon Sport 3, kipe ya Vision 0. Abareyo sasa batangiye kwatsa amatoroshi yabo. Abareyo, aho muri mukomeze mwinywere Fimbo Gin, mwinywere Fimbo Gin, muserebura intsinzi yanyu yo gutsinda ikipe ya Vision, kubera ko iminota ahantu igeze, nubwo ari iby'umupira, ariko sinzi ko rwose ibitego bitatu ikipe ya Vision yabyishyura.